ari kukabona betetana indabo kwirimba ngo bagiye ngo guherekeza umuntu ariko nka buri imana imaye imbaraga ngakuzukana ibintu nagukore kwirimbi njewe napfuye profete Noel kwirimbi ngakuzukana imana ikampereza imbaraga gatoya sira ndabonazi gwekenyesha uzimpamvu ubu mpfuye wababona twamukundaga we petina ngana yo je naje kumenya mbere nyakugenera batarapfa ko arwaye byanyabyo nibwo nafashe urugendo njya ku Gasaro TV musaba imbabazi na docteur Murazi musaba nejo twarahuye mu kiganiro nakubwiye ngo inguru birivuruguta Yesu njyewe nari mukubituye mu modoka y'umusilamu nari nkubitiwe Yesu mu modoka y'umusilamu Yes, reka nangire mbasuzana nzi mbifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira mu komeze musenge cyane kwa kibiye twa turimo nago biba byoroshye aba kuri twebwe cyangwa se kuri mwe mwa mudukurikiranye umunsi ku munsi imbonera kugira mbasuze mu mwese mu Rwanda abantu bari hanze y'u Rwanda cyangwa se abantu bari muri diaspora mwese turabasuhuje ndetse tubahaye ikaze nyitwa Mwire Jason nge mukomeje kujya mu bana b'ibiganiro bitandukanye bya buri munsi aho byukura bagerane Noheli yicaye imodoka nziza uyu munsi yabuze ati Imana yangiriye neza nsigaye nicara nkitwara Noheli umeze ute ya man fresh kabisa imodoka y'igikoko njye ubundi mu modoka ariko ntabwo ari yanjye urumva usiga gukodesha urabona nyine hari ukuntu mbavuga ati nka profete Noheli reka nitereke byadanje avuga ati njyewe rero ngomba kugira gutya nkanyaruka nanjye nkabwira umuntu ati ntwara atine ariko vuba ndabafite imodoka wangu ndabafite imodoka hari umuntu wambwiye ko agiye kuma imodoka nkajya ngenda nanjye byibura nicije nti nshaka n'umushoferi yego uzajya untwara ubundi njye nkunda kubwira abantu ngo dayimoni igisuzugurirwa yicwa no kwambara ukaberwa umudayimoni w'inzara akicwa no kurya ugahaga nabona niba ndi mu kantu nk'aka ngaka niyo kabataka atarakanje umuntu yandipuje akambwira ati ewana profete Noheli njye wereka nkugeza ahantu ugiye urumva mba ndenze aya nibyo kubera ko uvugana njye mba ndi kugenda nicaye nakubitwa n'izuba undanyagirwa n'izuba ari mu mena nyiseti birenge byadanje rero ndashimira abantu bose bankurikirana mbabwira ngo ndabemera kandi ndabakunda abantu badukurikiye muri mihanda cyangwa se muri iminsi hamaze inkuru isa nkaho iteye icyo nakwita ngo namara cyangwa se nagahinda cyane cyane ko twabuze uwitwa Valentina cyangwa se Dorimbogo nkuko kuri imihanda bamwita ndetse ni inkuru yaje igaragaza cyangwa se itavugwaho rumwe n'abantu batandukanye bakoresha izi imbuga nkoranyambaga cyangwa se social media bagushyira mu majwi ndetse bagashyira mu majwi witwa Pastor Claude ndetse n'uwitwa Ezekiri tutibutswe tutibagiwe na nuza na Pastor Juste bavuga ati mwaramushengereye ndetse mwaje no kumukiniraho birangira napfuye ndetse uyu munsi ngo ni ikimwaro kuri mwebwe cyambere cyo wabyakiriye guto urupfu rwa vava urupfu rwa vava ni urupfu navuga ngo rwaratunguranye ikindi vava ntabwo yarimbutse cyangwa se ntabwo yakenyutse nk'uko ramu pasteur yabivuze vava yarabizi ko ari umugeni yego kuko mwibuka neza ko hari ibiganiro agiye akora abwira abanyamakuru ati mugende munsabire imbabazi nindamuka ntagarutse Kigali mumbwirira abantu naba narababaje bambabarire kabiri vava yahaye abantu show busy yabahaye ibyishimo icya kabiri abantu bashinyaguriye vava bigaye bamwe bakora ibiganiro bisaba imbabazi kandi vava Imana ikomeze mutuza heza ikindi navuga umuryango usigaye wa Valentina yego kuko Valentina asize abana babiri mwaba diaspora mwe mwabanyarwanda mwe mukomeze gufasha abana b'imfubyi ni mufashe n'abana ba Valentina nabo mubashyire mu bantu bagomba gufashwa niba mwakundaga mama w'abana
n'abana nimubakunda mukunde n'abana mubafashe mubabe hafi y'umuryango ababana mubishyurira amashuri ababana mubagaburire ababana mubagurira imyenda mubagurira inkweto mubiteho kuko nyankunda kuvanga uyu ukundanye wakundanye na umwana udakunda abana be yego ico ni kimwe ariko bamwe mu bapasteri bashinyaguriye nyakwigendera akiri muzima akiri mu bitaro kuva ko yirwaje bigaye ndetse n'abanyamakuru na bamwe batasabye ubufasha bakajya bavuga ngo arimo arirwaza bakavuga ati ni pranka bibaho isomo n'undi munsi umuntu ajya ataka umuntu ataka kuko yababaye ntabwo umuntu ataka ariko atababaye bibirava ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye bikuri imbere utabasha kwikuriraho niba ijambo riva ngo ntabaza ndagutabara ni gute we mwana w'umuntu cyangwa se umwana w'umuntu atabaza we n'umugira icyo umufasha ijambo riravuga ngo ni mwandikeho ngo yiyise umwami w'abayuda wabyumvise neza ndabyumva ariko pilato aravuga ngo uyu ni umwami w'abayuda bisobanuye ngo ikimana yanditse ku buzima bwanjye yaracyanditse icyo yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse ntawe uzakivuguruza yaracyanditse irangije igira gute iranasinya icyo ni kimwe kandi bwoko bw'ima mbabwire ntawe uzatura nk'umusozi ejo profete noheli yapfa nawe ejo wapfa ahubwo njye narwo ni nyirupfu muhire jason ahubwo njye ninya nimpfa nzajyayo nzakirwa n'imana nzakirwa n'abadayimoni nzagira iherezo ribi cyangwa nzagira iherezo ryiza ndashimira imana ko ubu ngubu tuvugana njyewe profete noheli hari ibyo nahinduye ndavuga ngo ngiye gukorera imana nk'umuntu uzapfa ejo nkorera isi nk'umuntu uzayivamo yego rero mu by'ukuri njye ntabwo nigeze mpakana ko valentina atarwaye sinigeze mpakana abantu reba ikiganiro nakoze hano kuri maisha entertainment barasanga hari ikiganiro nakoze mvuga ni ararwaye ariko harimo n'abantu nabo bari kubikabiriza cyane rero so ni ukuri vavajuru imana imutuza heza kandi abantu bose bafashe izina kuri Dori Mbogo bakamuvugaho ibintu bitari byiza uvuga ngo ni imana cyangwa se amafaranga bikorezwa nabo mukagira ubwo muyahagarika mukabwira abantu ko ngo bakayahagarika hari nk'abanyamakuru bafite amacano aremereye nashatse kuvuga amazina bageze batya baravuga ati twebwe ntabwo twabyemera atarimo aririza atarimo arabeshya kandi nawe urimo ariko njyewe ntabwo nigeze mvuga ko ari kubeshya njye naravuze ngo ararwaye ariko ukazira ko Dr. M nawe ari ubusikamo ngo ari kuzana ngo yibonere amafaranga yego niko navuze ariko Dr. M ndamushaka namuganiriye Dr. M ntabwo nahaganaga ko sheri warwaye ahubwo wowe navugaga kuri umusikamari mbabarira twaranabishoje ngira ngo twahuye nimugoroba ari ku kiganiro ari ku rugendo no kuri extrage twahuriye na mwana imbabare rambwa ati rwose wowe ndagushimira ntabwo ugeze uhagara mu ruhande rubi wabangiye wambaye hafi nge naje kumenya mbere nyakwigenera utarapfa ko arwaye bya nyabyo nibwo nafashe urugendo njya ku Gasaro TV musaba imbabazi na docteur muraze musaba nejo twarahuye mu kiganiro nta kibazo mfitanye na docteur n'ubu sisabe n'abantu badukurikira hano kugira ngo babyumve yuko umuntu wese wacumijwe n'izina rya profete noheli kubera kwibasira abantu ambabarira ariko icyo navuga ni kimwe abantu aba diaspora abanyarwanda abantu muri hanze mwafashije vavajuru Dori Mbogo akiri muzima imana ibamugisha ariko uziko abantu bakunda mupfu we uza abantu bamuryarjeje akiri muzima bakabona no kwabamusura ari kukabona beteta n'indabo kwirimba ngo bagiye ngo berekeze umuntu njyewe nkiri nyihume kumukabazima ururabyo rwanjye uzarume ndi muzima ariko nka buri imana imaye imbaraga nkakuzukana ibintu nagukore kwirimbi njyewe napfuye profete noheli kwirimbi nkakuzukana imana ikampereza imbaraga gatoya ziriya ndamu naziguhekenyesha uzi impamvu ntabwo nkunda abantu b'indyarya mu rurabyo rwanjye nkiri muzima kuruzanira kwirimbi ntabwo ndukeneye uzabyuka wowe njyewe mba numva nzazuka pe kandi ninzuka nkakuzukana uri indyarya nzakwereka ibintu nzagukorera ibaze wishyize mu ruhande nk'ibyo vava bamuvuzeho cyangwa se ibyo bajya bamukorera ari kuri nka vava wakora iki nkazuka umva pasta kuroda hari na bajiste bose bahari naguye kinyesha ziranda jebu niyo mpamvu mvuga ngo inshuti ni Yesu nta shuti nimwe iba uretse Yesu Kristo umwana w'inama w'Imana niyo mpamvu ngunda kuvuga ngo o kujya ngo utende utereta abantu tende utereta Imana Imana nikwemereza kwemeza abantu uribaza nk'abantu oh Yesu ashimwe mukozi w'Imana mufite Yesu ashimwe z'uburyarya yego kuki ubu umuntu wangurisha ati ntabwo nyereko
ambwira kankunda ishati yo nyambaye inyereka kankunda irabimbwira abantu mujye muzirikana ko muri karamu yegereze mikoro mujye muzirikana ko nge ndi karamu mwebe mukabigifuniko bivuze ngo hari bamwe mbere mbera icyuzuzo nk'abanyamakuru nk'inyamakuru je wundi bajambwa ngo profete no hari ngo wowe ngo mubesha ngo wowe ngo twara kuzamuye wa munyamakuru waranzamuye wowe unzamura urinde ufite uburenganzira bwo kunzamura waramfashije nanjye gufasha naguhaye views ngo ibyishimo ngo wa show busy siko byumva Jason aya nibyo biko bimeze ariko kumva muri arimo araza ngo raheri ngo naramuzamuye ngo ushatse namumanura kabika binyamunka bari kabika niba ushaka kumanura uramanura se urangura mu mitima y'abantu izina ryaje ryageze mu mitima y'abantu besha urari kuramo sura risiba hari abantu bankunda bakavuga ati nore tumukundira ikintu yiganirira dukunda ikintu avuga dukunda uko akora ariko rero hari abantu bamvuma abantuka ngo cyano heri ngo kiririza ngo cyano heri ngo ni igisazi ubu mpfuye wababona twamukundaga we petina ngana yo ubu nta mico nge mfite ndashaka abantu bankunda byukuri babinyereke niba unkunda kandi akanyenyeri binyereke kiri mu mukoko bazima vuga ati kanaka jatiye vuga ati mutoni guturuka Canada unkandi akanyenyeri imana igu mugishe ngushimire kwambira ngo ngwiki ngwiki urankunda nje mbona ku munsi wo gupfa nzanazuka kandi ni nzuka ngakuzukana wowe uri ku ndyaryo uzabona ibintu zagukorera uzamuniga n'imbuza hari ibintu ushaka kumbaza umunsi muri abantu bani umunsi musa nkaho mu gihanzwe amaso kandi se mwanarakaje n'abantu none ku mwanarakaje abantu ntabwo ndimo urere ibiganiro nagiye nkora ku mwanya wa mbere hazamo umuntu witwa Bosco Impaya Bosco Impaya bo batanye no kumukorera campaign yo kugira ngo bakore unsubscribe kuri channel yo ngo abantu babahungure bose babashireho wano ngo na report zatanye ngo channel ngo bahite bayisima nibashake bayitware nta channel ngira urumva neza wowe warayigurishije narayigurishije si waruhari ariko mugira amagambo mwabanyamakuru mugira ivuzi uzi ko murakasa mutwe kasongo yihwa murakasa mutwe kasongo yihwa ngo narayigurishije waruharise naha banga bavuga ngo bafite amacano ngo bari kubagenda nibashake bazikureho nago bindeba ikindeba nuko ndya aha mba micaye kuri cano yawe Maisha Entertainment kugira ngo wabyumvise neza yego ndaza nkavuga kugira ngo nanje ushyiremo esase mu muhogo wanje ntabwo nge mba naje gukora amafaranga bro ntabwo mba naje hatazajya n'umunyamakuru ajya kujya yirwa avuga ngo nahe ngo wajuka mu kiganiro njyebo n'igi wawe inzumbamo ntabwo nyishyura niba unumiye ku mafaranga kuko nje kuguha amafaranga nanjye ejo ni mvuga urabona views ubone idolari ariko njye ashaka kumfata nke mbana nakwiyama abanyamakuru mwese mujya muvuga ngo nahe ngo ni igikatsi ngo cyacu ngo ni ingegera yacu ngo ni imbobo we ntabwo ndi imbobo y'iwanyu sikora akayu munsi cyane ese umunyamakuru umuntu yahamagaye umuntu profete Noel uramuzi ngo uri ngo ni nk'igikatsi cyacu ngo ni ikigegera cyacu ngo ni ikibabo cyo muri imihanda ngo giduha showbiz nange rero ubwo namaze kumenya ko mufata nk'igikatsi igikatsi kino cy'ibitoki ngo bengeshe ibitoki ngo bakagikamura ngo bakajugunya ngo mu rutoki cyavuga make amagambo ngo yavugira mu modoka nziza nk'iyi ariko wabayite wowe Haje uvuga neza hano rimo doka mu Halloween mango so kyo modoka ushaka kurakara ni yake oya yakaka yingira yesira tegira cyo kwirakaza bakabona marayi kire na kuwe era magambo menshi wavugiyemo nayitire ni shaka yake cyangwa ibyihore urumva ariko ejo none nibaze none nibaza baniciye mu yange abazimu bazashirira nzajya numva rezo ya MTS yamanutse Halloween mango so bre wa modoka ndashaka ko ewa urumva ko ni nasona neza Yesu Kristo inzanye itwaramo Yesu n'umugore wanje n'abana. Ni gahunda. Uwitwa mama mugwiza wo muvuga ho iki? Ndamwiyamye ahubwo. Yakugarutseho yakugarutseho. Yaravuze ngo Noheri ngo ni nahura nawe. Mugwiza arabizi imbaraga akorana nazo n'izi imyuka mibi ntago yahura nanjye. Duhuye yakirukanka. Hasubije batangiye ngo na dini agira kandi na iriya dini yagiye kuri social media ngo njyewe ngo abarangi ngo abacukwezi ngo turayoboye. Muyoboye hehe? Kwa yoba Yesu Kristo umwana w'inama w'Imana. Ese bacweze n'abaki babona abaki? Nabarange nyine nabakoze ba shitani. Nika nawe. Bya bibaraga bya abadayimoni bimwe bigusaza ugasarukiruka. Azabiguteza wirukanga ro wanga. Ntago byakunda. Nura ngo witanwe ni Tobal ngo Imana niba ari ya Satani niba ari ya hehe.
nawe byaramunaniye kuri njyewe ariko abantu bitwa prophète noheli abantu baramuzi cyangwa bamuzi ariko reka mbanze nkingure babuvuga kacire hano mu kantu k'imodoka kwanze yego njyewe ikintu ushaka kubwira abantu nibajijuke bave mu byo barimo bibira bango muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura ukuri nakundi ni Yesu Kristo umwana w'inama w'Imana bibira ngo iki irimo ngo kubwa kunyagwa kumunyamubabara kubwa gusuhuza umutima kumukene none aha ndahaguruka ni kuwiteka avuga ndashyira mu mahoro uwo bacunira iki inoni vuga ngo amen amen wondo hori inkoma mashini yo mpamvu mba nkubwira ngo vuga kuko njye ibintu mba ndimo Biri seriye. Ibi bintu nabihawe mfite imyaka 7. Ngiye ku musaza do ubwanwa bwaraje. Ngiye gusaza ngiye kugira babyita gushaja kangoyi cyangwa urimo gushesha kango. Agushesha kangoyi. Ndiri urumva. Skye tuyagufashe. Ngo ya none nago yagusije ngo yakwirukanye mu ishuri noneho. Ngo nago ugomba kwicara ngo ukiga. None ngo yakwirukanye ariko arayirukanye ngo urinzererezi ngo urinzererezi undi yo kugisoze ngo nta kintu kimwe ubundi nguzi muri showbiz niko yavuze se ibyo byabaye ahubwo ndamujyana muri bya bitaro nge kumuvuza ubwo afite ikibazo urumva adafite ikibazo wowe urafata umuhanuzi ugusengera ukaryo kanwa warangiza ukamwatura amagambo ngo ninzererezi ngo nagusongera kwiga ubu yego wose niki imodoka kandi ushaka kuyisengera amen yego boss warakoze kubuntiza uyu munsi niko mbwira tuvugishije ukuri tutabeshye uwo nguwo we aravuga ngo sikayitunda kwiyamye sike tusingana nawe singana n'amafaranga nkurusha amafaranga nkurusha izina ry'ubustari nkurusha guhura kubana n'abastari nkurusha kubana n'abantu bakomeye nkurusha imana nkurusha ibintu byose Nese ubungu guko mu rushimo byose nta muntu uhangana n'umuntu urahangana n'umuntu kurusha ibintu byose kurusha imbaraga nkurusha no kuba ndi umusore mwiza uteye neza umusore w'igishongore urumva umusore wamamaye umusore ageze kure umusore ukunda imana umusore ukunda imana ukundwa n'abagore kandi ukundwa n'abantu bose urumva skype rero ntabwo ngana nawe nubonye no kumbaza ura n'umwana kuri njyewe cyumbaza abantu barenze arakwirukanye ku ishuri rero ngo ariko aranyirukana gute Sikaitu nta mugore mwiza wa mwemye ariko ngiye babantu guhanira. Eh. Ako Sikaitu yakoze no buka afite umugore afite nabana babiri jonde yari barutse. Afite icyo ushaka kumusuzugura kandi wo kiri umusore ukiraho. Ukiri ni. Ntabwo ari njye wamusengeye Yesu. Ingara makirambi. Ingara makirambe. Ingara makirambe ni muhire Jason urarira ibitumbuwa, urarira intuza bizi, urarira chapati n'ibishyimbo. Tazana susuguye isaha nambaye z'amafaranga z'amadorari runaka. Igurometu z'amafaranga igura ini zahabu ntabyo bazi neza ntabyo babaze iyi modoka uza amafaranga igura eh ariko umukire abayanyiza kambi ati prophète no he nemera amavuta yawe genda wicare mu modoka yange itware ugende ukora ikiganiro eh iyi hoteli bayita ngo kinyamamarize ngo ntakiriye hano ni muri Urban Breeze oya izabaze nyishure kwanze hano muri Urban Breeze uzagize ugo agasauna na massage byose byabirimo Byose njyewe nzajya nza nkorera ubuntu kuko njyewe izina ryanjye ntabwo rinyemera kwishyura muri uyu mujyi wa Kigali oya ni Imana yishe abazimu ubwo uyu munsi uwitwa ngo Ripasa Claude we ni inshuti yawe yagadasohoka sinzi niba n'icyo rujyo namuvugaho nabi nta shuti ngira njye wundi muntu bagarutseho ngo ni umuntu witwa Ezekiel ngo utazi no kwiborosa niko bavuze afite ikibazo cyo mu mutwe wa Ezekiel kubwo ijambo yavugiye ku rugendo TV Ezekiel afite ikibazo Nabonye atangiye kujya yiboroseza mu kiganiro ngo yereke abantu ko ngo ngo afite amenyo meza. Ya kiborosa n'umundi ntago. Erega imbobo n'umundi hori rimbo. Shabwe imbobo ninde koko hako hajye uvuga amagambo atakumiritsa abantu. Nakubwiye ngo inguru birivuruguta. Yesu ngewe nari mukubitwe mu modoka y'umusilamu. Nari nkubitwe Yesu mu modoka y'umusilamu. Vuze gusa ngo Yesu Vuze ngo abadayimoni Yesu abirukanye mu ngurube. Umusilamu ngo kavuga ingurube ngo uri mu modoka yanjye. Ngo soka arankuru na mwishose. Ndavuga ni none abadayimoni bashya. Abantu musigaye mufite umutima mubi. Kandi ntabwo Imana izareba amadini. Ntabwo Imana izareba ADEPR, ntabwo Imana izareba Isilamu, ntabwo Imana izareba umukatolike. Imana ntabwo izareba ngo wasizeho dread izareba umutima wawe. Amen.
hari umuntu ugeze kuvanga abakire sabantu wa muganisha anigi usanga abakire bamwe na bamwe atarabantu kwako nta mutima wa kimuntu bagira muri we yego imyemerere igiye kubica nabi muzarinda mupfa mutabonye n'ubwami bw'Imana kubera imyemerere ngo niba umuntu adateye ishapure ngo muri katolika ngagire gutya ngo uramurwanyije ngo niba umuntu atagiye ngo mu byawe ngo avuge ngo ishara ngo iyara imwe uri sibyo ni ibiki byose ariko nzi neza ko bira byose byose dusenga Imana imwe si Imana imwe se njye wumva nkubwire abantu mu kigendera ku madini mufite ibibazo bikomeye ntabwo Imana izareba amadini neza ari ukuntu wasaye Imana izareba umutima uri muri wowe Imana izareba ese wakoze neza cyangwa wakoze nabi nibyo bintu Imana ikeneye ntabwo Imana ifite umwanya wo kuza kureba ngo aho usengera ngo uri pasiteri ngo uri reverandi ngo uri shehe ngo uri padiri Imana ikeneye kumenya ngo wowe umutima wawe urakiranuka yego rero niyo mpamvu abantu nababwira ngo nimushingiye ku madini ahubwo mushingire kuri rwa ruhondo rwari muri Kristo Yesu Yesu njyewe nari mukubituye mu modoka y'umusilamu nari nkubitiwe Yesu mu modoka y'umusilamu vuze gusa ngo Yesu vuze ngo abadayimoni Yesu abirukanye mu ngurube umusilamu ngo kavuga ingurube ngo uri mu modoka yanjye ngo soka arankurwa na mwishose ndavuga ni none abadayimoni bashye usuko tujye kujya tuvuga izina rya Yesu tukari kubitirwa ariko ni sisi ibihe byanyu wase bahoze bavuga niko bimeze abantu bafashwe gute kuki bakigendera mu madini we ariko sa muzabibona umunsi mwageze imbere ya Yesu akavuga ati mumva imbere mwankoze izi bibimwe sinigeze kubamenya ni mugende idini mwasenzeri barimbure amen cyaso ntabwo wari uhari ngo uri umukafiri ngo ndi umukafiri wowe uri igiki ko Yesu ari ureba umuntu akamenya niba ari umukafiri wowe abantu imyemerere bafite muri iyi minsi iranyica reba uriya muntu ntabwo ngende namwica amafaranga y'Imana ni njyewe ntwara unjane mu kiganiro ariko uvuze izina rya Yesu aranyihidutse ni namuhaye ibihumbi byanjye 2025 ngo ngeze hano Nyamirambo ariko uvuze izina rya Yesu ntabyo nshubije ahubwo arankuruba nango ni musokire mu modoka hagushushubikanyije reka twikubwire nari no kubica mu nzagi iki kiganiro mureba uyu muntu aranije imodoka arambye ngo ni yicaremo iki dukoze kamera yarayimenye ngo baraje bagiye ngo ni plaque kamera yarayimenye urikumva neza kumbi sinzi ko ari umusilamu ntabwo nzi ko ari umusilamu kuba uvugiyemo ingurube byonyine kuba mvugiyemo ingurube ngo mvuge ngo Yesu ngo Yesu ngo cyo nigiye ngo mvuge ngo cyo gikafiri we ntabwo Yesu ari umukafiri ahubwo misembura kariwe umukafiri abantu koko muri abantu uza abantu ko mise bibona abantu baraguha ejo bakakwambura ariko Imana ntabwo yagwanga ikwambura asumuntu se uyu musilamu kuko tutagira umutima wo kwihangana reka tumureke Imana izamureba icyo ni umunyamakuru wa hehese nubwo nshaka kubwo ndaza kumukoraho iperereza neza jewe nimara kumenya ikimanyamakuru cyenda mutangariza isi yose imumenye ko nta mutima w'umuntu agira niba nasenga akaba asenga uza abasilamu babana beza tubana banavuga Yesu banamwemera ariko kibaza umuntu birababaje cyane reka tujye ku musozi w'ikiganiro cyacu urupfu rwa vava cyangwa se abagiye babayagira ibyo bamuvugaho nabyo bamushinyagurira bigiye gusiga isomo kuri wowe cyangwa se kuri bagenzi bawe bigiye gutuma umuntu agomba kujya avuga mbere y'uko avuga akabanza agakaragura ururimi karirindwi mu kanwa ke ndashimira umupasiteri witwa Juste ejo bundi yakoze ikiganiro ndakibona avuga ngo njyewe hari groupe hari amagroupe mvuyemo amagurupe yo kuvuga abantu amagurupe yo kugendera mu kigare cy'abantu Imana inamuha umugisha kuko hari abo yitandukanyije n'abari naho ari uyu munsi wa none birikwiye ko umuntu nazajya kose azavuga ati ngenda koze ikosa sindi umwere mumbabarire akanarivamo ntazarisubiremo ariko ejo nabonye umupasiteri ngo yarishimye ubu si nk'uyu mupasiteri yishimye ibiki ngo yishimye ko dore imbogo ngo yavuze ngo azakenyuka ngaho da pasta wewe wahanuye ndebe kuzarama muri mwisi baremewe nta yemewe ibikise umwemera ninjije ninjije kandi yaranuye ibintu bikaba ngo nibwo bahita ibikise yahanuye ariko Imana ihori hanura ibintu bibi Imana itahanura ibintu byiza ngabantu cyane mama uvuga Imana idahanura ibintu byiza yo ibaho Imana idisi ihanura ibintu byo gusenya gusa ibaho nayo ibaho
nge nta namagambo bureka mubwiza ukuri Valentina niyo ndebye ikintu cyamwishye yicwe namagambo mabi yabantu bamuhasa amagambo mabi cyane urabona kuko yari umustari yabaga arwa ariko kanavuga ati kantera kajisho kuri showbiz agahita kubita n'ikiganiro kiri kumubaga kiri kumuvuga nabi kiri kuva kabeshya agahita zaha niyo mpamvu umwana mudukurikiranye nabonye Carlos nawe yihaye ibintu ngo by'umusesenguzi burenze rika mbabwiza ukuri rika mujye mureka tumenye niba umuntu kwirwaza cyangwa se ari byo ibi bintu bibaye gute ni uribuka igihe pasteur registe w'igihara yigeze gukora imanuka umuntu twa Bosco yimpa yakavuga ngo yirwaje ngo namaraso y'inka yisize njewe nigire yo nsanga yakoze iyo manuka ariko abantu ku mihanda kuko kwa views zarabatokanye niba bazapfa bakabashyiraho amadorari n'ama views byaranyobeye bahita bumva ko rero ibintu umuntu avuze ngo byose ari amapuranka kandi nta puranka bababwiye nimugakire n'ubuzima bwo muntu urupfu rwa vava rubayisomo nimukaje mufata abantu mu macuru rubanza bose gira ubutumwa ugenera umuryango cyangwa se n'abaturarwanda cyari cyane wenda bakundaga fafa nababwira ngo nimwihangane mukomeze mugire umutima wo gufasha bari abana bavuva yasize babiri kabiri ubu tugiye kubona abantu benshi bagiye kwiyitirira izina rya vava abagiye kuza bavuga turi umwana n'uwanjye abagiye kuza bavuga ati twarashakanye abagiye kuza bavuga ati twarabanye abagiye kuva bavuga ati nige twari turi gupanga iyo yose bigiye murekere gushinyagura yego reka tugushimira wakoze cyane nohe murakoze imana ibamugisha ndabemera hanyuma abantu munkurikiye cyangwa se abantu muhora mundeba kuri imihanda ndabakunda cyane kandi nge namwanzi ngira ngira abanzi babiri igihe cyanjye n'umubiri ushobora kumpinduka hanyuma niba uvanga urankunda ari byo navugaga mu rurabyo rwanjye nyiri muzima ntarapfa uko nuruma ngeze kwirimba nka kuzukana tuzibirangura zamuturubikana ushobora kumbaza turwobora rwohereza kuri iki 0780592980 urume nyiri muzima ngushimira murakoze cyane amen murakoze